Nakwiyeretse, nizengurukije. Ako ntabwo ureba ukuntu Ah, jyana, to, reba, reba. Mva hano se. Umva musore, umeze ute? Nyine ndakubonye numva ndagukunze. None se ntabwo wampa nimero yawe? Wakoze uko wasaze. Nyine none se ntabwo ari ugusara mani imyaka 35? Sha, mujye mugabanya irenge ku Ntabwo bana. Imana ndakwinginze ntabwo. Ibyo ntabwo bindeba niba warabuze n'umugabo uzajya kubashakira mu handi. Maguki. Uzajya n'ibyo wese mugushaka. Bananiwe se ntabwo bananiwe. Ariko warasaze. Bananiwe cyangwa ntabwo? Kandi naguseka. Ufata se mbwira nkwereke ibintu nanjye Urambaza. ngukoreye. Mpereza nimero agira ngo. Wakoze ukuri seriye ba. Ari sérieux. Cyane. Reka nigendere mani, wanditse nkigendera, uranshaka he? Ariko ubundi wowe ugira ubwenge. Kandi ndagukubita urushyi. Iyi nta mikino njya ngira. Kubarura ngo wanditse ubundi umwana nimero se kubera ko wahinze he? Ntazo muhaye. Wayamennye se? Ibikorwa by'iki gihe byasize, urabona ukuntu biza. Sha, ndi mu rugo, ndi jyenyine, kandi urabizi ko maze igihe ndi single. Ndashaka icyana cyiza, shaka umwana w'inzobe muto muto, akatari muto cyane. Umwana muremure niyo yaba nsumba ntari kabisa. Ewana uwo nguwo kabisa w'inzobe, umwana nyine ubona ko asa neza. Reka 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 reka, umwana avuze. Ndeka iki? Umwana avuze ntabwo. Ntushaka umukobwa wo gutereta? Reba, reba. Taka. Umva nyine, shaka Iki se? nkubwire. None se wambwiye ko ushaka umukobwa, nanjye ntabwo mva aha ngaha rero. Gute urajya gushaka ahandi mpari? Kubera iki? We. Nabirakariyemo. Ntabirakariramo se? Nikaze nakoze iki? Njye mvuga ko ndi kwikaragira ubusa, barakubeshya. Uranjyana. Uwo ntabwo nakwemera. Ntabwo wagira ute? Hari intenge se unafite? Wowe ntabwo Wavuze ko ushaka nakwemera. agakobwa k'akanyambo nkanjye aha ngaha. Wowe uri akanyambo. Nakwizaniye iyi ngo nyine. Yakuntu ungana. Ngana gute? Byushye nk'udatekereza. Ngo iki? Reba urwo rukara rwawe. Nimba nishaka mbyishe Yakubusa. kudatekereza gutekereza, ni njyewe, ni ingenzozi zanjye zawe. Aka kanya tuza ntihongere no kugira abantu bahamagara. Reka, abakobwa bo noneho. Abakobwa b'ibiki? Njyewe Nyirangazari Umbenge. Wowe ntabwo nakwemera. Nakwizaniye mboga zikukakwizaniye ngo uzange. We ntabwo ugiye kurugutereta, ndakwizaniye kubera iki? Wowe ntabwo nakwemera. Sha, mana yewe. Wapi kabisa, wapi mwana, umwana akubwiye wamwumva, mwana ndi kukubwira. Se kandi icyo ni icyahehe? Iki se? Sinumvise se ikintu uri gushaka? Njye nkwizanira pe. Umunsi umwana ashaka. Wavuze kumva nkubwire, simbyumvishije. Reka ntimukivune natwe. Ubuse uri inzobe? Ntabwo umva nkubwire, numvise ko uri gushaka umukobwa mwiza, nanjye rero ndeba, Side nyashi. Wowe ntabwo ari mwiza Reba rwose. itama, ndi umwana wanyoye amata. Rero fatira aho wikwirirwa wiga. Mana yanjye, ko mbona bincangiye kuri uyu muhanda ra? Imihanda ya Kigali iransaza, simbabeshye. Ese we, abagabo habure n'aka n'uyu nguyu wa rutoki. Ibaza umwanya nicaye hano nta n'umugabo n'umwe uranyuraho. Akampamagara ntuzi. Allo, Murekatete, wahora n'iki? Wahora n'iki ko mbona nagize, ko mbona byancanze, numiye ku muhanda? Nimba wamunuwe ko byanyobeye. Bimeze bite se musore? None se aho uri umwana banamfunga pe? Ntabwo uri iki, umuntu utanazi no kuvuga.